Uburenganzira twari tubifitiye na gatoya, twari twaramaze gucirwa iteka ryo gupfa. Amaraso yose y'intama n'ihene n'ay'inyoni y'Abayuda byose ntacyo byatumariraga, kuko twe nta burenganzira twari tubifitiye na gatoya, twari twaramaze gucirwa iteka ryo gupfa. Kuko twe nta burenganzira twari tubifitiye na gatoya, twari twaramaze gucirwa iteka ryo gupfa. Nubwo Abayuda byabagoraga kubona ibitambo, ubukene no kwirirwa biruka inyuma y'inyoni, ariko bo bari bafite uburenganzira bwo gutanga ibitambo, naho twe twari abana batagira ubitaho. Twari dutegereje umunsi w'umubabaro. Nubwo Abayuda byabagoraga kubona ibitambo, ubukene no kwirirwa biruka inyuma y'inyoni, ariko bo bari bafite uburenganzira bwo gutanga ibitambo, natwe twari abana batagira ubitaho. Twari dutegereje umunsi w'umubabaro. Iyo ubwo twari gusa n'igicucu abadayimoni, umwanzi Satani twishima hejuru ye, umugabo witwa Yesu araseruka maze aransekera, ankura iminyururu yari bushe nanjye ndaseka. Nabaye umwana nanjye ubu mfite umugabane, Aburahamu nanjye ubu ndi sogokuruza ye, i Kalivari nanjye niho nahinduriwe kuba umwana nk'abandi. Kalivari we yo, Kalivari, Kalivari we, Kalivari, Kalivari we. Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we. Wabaye igitambo urababara ariko mbaho, i Kalivari nanjye niho nahinduriwe kuba umwana nk'abandi. Kalivari we yo, Kalivari, Kalivari we yo. Yesu we, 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 ukuntu mushimiye. Ubwo twari gusa n'igicucu abadayimoni, umwanzi Satani kwishima hejuru ye, umugabo witwa Yesu araseruka maze aransekera, ankura iminyururu yari bushe nanjye ndaseka. Nabaye umwana nanjye ubu mfite umugabane, Aburahamu nanjye ubu ni sogokuruza, i Kalivari nanjye niho nahinduriwe kuba umwana nk'abandi. Kalivari we, oh Kalivari, Kalivari we, Kalivari, Kalivari we. Yesu we, ukuntu mushimiye. Nubwo bidahagije, Yesu we, Yesu we, ukuntu mushimiye. Nzakomeza ngushimire, Yesu we, Yesu we, ukuntu mushimiye.